arafata ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso, azamura ukuboko kw'iburyo avuga indahiro. Yewe Mukantaganzwa Domitira, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzubahiriza uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo, Imana ibimfashemo. Nakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, muri uyu mwanya mugiye kwakira indahiro ya Visi Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga Bwana Hitiyaremye Alphonse. Arigira imbere arafata ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso, azamura ukuboko kw'iburyo avuga indahiro. Yewe Hitiyaremye Alphonse, Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo, Imana ibimfashemo. Nakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, bayobozi mwese muteraniye aha, batumirwa mwese, mbanje kubaramutsa muraho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, njyewe na mugenzi wanjye tubashimiye byimazeyo icyizere mwatugiriye mudushinga kuyobora Urukiko rw'Ikirenga n'urwego rw'ubucamanza muri rusange. Turabizeza ko inshingano mwaduhaye tuzumva neza kandi ko tuzazisohoza uko bikwiye. Tuzaharanira guha Abanyarwanda n'abaturarwanda ubutabera buboneye kandi butanzwe mu gihe gikwiye. Dore ko ubutabera butinze bufatwa nk'ubutatanzwe. Tuzakora uko dushoboye kugira ngo ubutabera dutanga burusheho gukomeza kugirirwa icyizere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, urwego rw'ubucamanza kimwe n'izindi nzego z'igihugu cyacu rwakomeje kwiyubaka nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, ariko cyane cyane mu buryo bugaragara nyuma y'ivugururwa ryarwo mu mwaka w'2003. Hari byinshi byakozwe ariko hari n'ibindi bigikeneye kunozwa kugira ngo imikorere yarwo igere ku rwego rwifuzwa kandi inyure abarugana. Turabizeza Nyakubahwa Perezida wa Repubulika gukomerezaho abo dusimbuye bari bagejeje mu bufatanye no kujya inama n'izindi nzego, tuzirikana amahitamo Abanyarwanda bakoze nk'uko mudahiwema kuyatwibutsa, duharanira ko ubudakemwa, kubazwa inshingano no gukora umurimo unoze bishinga imizi
byose mu nyungu z'ubutabera bubereye u Rwanda twifuza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, munyemerere nsoze, nongere kubashimira kandi nshimangira ko tutazatatira icyizere mwatugiriye. Murakoze cyane. Mwaramutse neza mwese abari hano. Nagira ngo mbanze mbashimire kuba mwaje mwese ngo twitabire uyu muhango wo gushyiraho Chief Justice n'umwungirije Domitira Mukantaganzwa na Alphonse Etienne. Mbere yo gukomeza ariko reka mbanze nshimire cyane abo basimbuye ariko cyane cyane mpereye kuri Chief Justice ushoje igihe Ntezeriyayo abashimiye cyane akoze akazi keza. Ubutabera mu gihugu cyacu bwagenze nabi cyane imyaka myinshi ariko cyane cyane bishingira kuri politiki ndetse bivamo Abanyarwanda kutabana, kutumvikana no kwicana. Ibyo byarabaye aho niho tuva, ariko aho tujya nabyo bimaze kumvikana igihe kirekire n'ahandi. Kandi ni ngombwa uburyo icyo dusaba abantu no kubyumva batyo bakurikiza ibyiza byo kubana neza, bagakurikiza ubutabera n'amategeko tugomba kwisangamo. Ndagira ngo rwose bibe byagarukira aho ngaho, byagarukira ko abantu duharanira kubana neza, kuko twese turi ibiremwa turareshya mvuga ni mu burenganzira umuntu wese afite, nta usumba undi mu burenganzira. Ni ku butabera bwacu rero bukwiriye kubidufashamo. Icyo mubwira ngo bikwiriye kugarukira aho ngaho, sinifuza ko ubutabera bwananirwa kuduha ibyo, hakagomba gukoreshwa ubundi buryo. Nta buryo bundi bukwiriye kuba ubundi busimbura ubutabera. Ariko aho ubutabera butari, aho budakoze ibindi birakorwa. Icyo mbivugira ni iki? Navuze amateka yacu. Muri rusange abantu bose ntabwo bagize babonye ubutabera bifuza bakwiriye bose. Ariko hari ababuze kurusha abandi, hari ababuze ubutabera kurusha abandi. Niho havuyemo amateka yacu twibuka buri gihe ababaje.
kuba rero n'uyu munsi hagishobora kuboneka abantu bafite ibitekerezo byo kudusubiza aho ngaho icyo gihe amategeko ubutabera bugomba gukoreshwa niba udakoreshwa ibindi bizakoreshwa byo bigomba guhagarara kwica abantu babuze amateka n'ubundi kuva igihe cyose banabuze n'ubuzima hakaba hariho na politiki yaganisha aho ngaho ishaka kugirira abantu abarokotse kubagirira nabi kubasanga mu mago yabo bakabica amategeko agomba gukora nadakora hazakora ibindi ibyo kandi ndabyatuye nawe babwiye buri wese anyumve bigomba guhagarara abo bandi bakinisha politiki bakavuga amagambo araho abari hanze abari mu gihugu arabo bafatanije ndetse bikajyamo n'amahanga kasa naho agiye kubigira ubusa ntabwo turi ubusa ntabwo amategeko yacu ntabwo ubutabera mvuga bukwiriye kuba buriho bwahinduka ubusa nta politiki yahindura ubutabera ubusa ntibishoboka rwose ndagira ngo munyumve si ngombwa ngo muzabibone ntabwo ari ngombwa bishobora no guhagarara abantu batabibona saho bigarukira gusa rero ariko ibyo nibyo by'ingenzi nashaka kwatura hari ibindi bitarimo kubana neza byigwizaho ibintu umutungo wa twese w'abanyarwanda bose ukwiriye kubuvamo ibibaramira mu byinshi bafitemo ibibazo abantu igiti cyabo bakawugira uwabo bakawusesagura nabyo bigomba guhagarara kandi nta buryo bundi bwiza bwo kubihagarika bitanyuze mu butabera bitanyuze mu mategeko nta bundi buryo ibyo byo sinirwa nkomeza ngo mvuge ko n'ubundi buryo bwakoreshwa kuko ndibwira ko amategeko ubutabera dufite bikoze neza bishobora kubiturangiriza kuko igihugu cyacu buri wese atirengagije aho tuvuye naho twari tugeze n'inzira turimo aho tugana haracyari kure ariko turifuza kuhagera turifuza kuhagera bishobotse vuba ku buryo bwihuse ibyo bitudindiza rero bituruka mu mico mibi gusa abantu twafatanya tukabirwanya nabyo byahagarara bityo igihugu cyacu kigateye imbere ntikibe igihugu cyahuye n'ibibazo byinshi kikaba igihugu kivuyemo kwiheba ndetse no kubirekera iyaturemye ngo abe ariyo kubirekera ibyo twarekera iyaturemye n'ibindi biturenze ariko ibyo ntibiturenze rero ndabasaba rwose
ko twakora ibishoboka kandi turabishoboye dufatanije kugira ngo duhindure amateka mabi y'igihugu cyacu binyuze muri ubwo buryo navugaga nanone rero ka nongere nshimire abayoboraga ubutabera kuri uru rwego rwa Supreme Court Chief Justice wari uriho ngira ngo ibibazo byabaye cyangwa biriho n'ubu tugikomeza gushaka gukemura nta kuntu mutagerageje ngo nabyo bishobore gukemuka abagiyeho rero bashya nabo barabyumva ko dukwiye gukomeza muri iyo nzira ndetse tugatera indi ntambwe bijyanye n'igihe tugezemo mwese ndabashimiye rero kandi nagira ngo mbonereho uyu mwanya tugiye gusoza umwaka mbifurize Noheli nziza ubunani bwiza mugire ubuzima bwiza murakoze